Are you sure? Ikindi kandi numvise ngo bari kwitegura n'ubukwe. Ibihe byiza cyane aho muherereye hose, mukomeze kugira amahoro y'Imana. You guys, you're most welcome. Kandi mumenye yuko ndabakunda cyane mbikwiye ku mutima. Ni ukuri urukundo mutwereka rurandenga njyewe. Rurandenga ni ukuri. Kandi nawe nimba ari ubwa mbere uje, ikaze cyane. Ni ukuri, wumve ko twishimiye kukwakira. Yes, hanyuma njyewe rero nta wundi, ni Princess Diana nk'isanzwe. Ya, hanyuma uyu munsi tugiye kuganira kuki? Uyu munsi nabonye inkuru ejo yiriwe ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Nabonye abantu bagenda bandika ibintu bigiye bitandukanye. Iyo muzamu wa AS Kigali wavunikiye mu kibuga, ibintu byababaje abakunzi ba Kimenyive ndetse n'abakunzi b'umupira muri rusange. Ni ibintu byakoze ku mutima buri muntu wese, usibye no kuba ukunda umupira ikiremwamuntu. Umuntu wese ukurikira ibintu bya match cyangwa se n'imyidagaduro wese yarababaye. Ubu rero njye nkaba ngiye kuganira kuki. Ni ukuri nagiye mbona amakomantari menshi, mbona ibintu biri kugenda bivugwa kuri Muyango, mbona ntabwo ndi kubyishimira, mbona abantu harimo no gukabya, mbona nyine mbona ni nko gufatira kugira gute gusahura mu nduru cyangwa se gufatira mu cyuho cyangwa se kugira gufatira umuntu mu bibazo. Hari abantu batize iminsi Muyango, hari abantu bamukunda bavuze bati Muyango ntabwo tuzigera tukuvaho, yihangane cyane ugire gute. Ariko njyewe nje kuvuga kuki? Nje kuvuga ku bantu bari negative. Are you sure ko ahita agenda ngo none ngo ubuzima ngo Muyango ngo bugiye kumukubita ngo none nagasongera kuryama? Hari ikibazo se ngo akora mu tubaringi? Sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuri ibyo bintu ntabwo ari cyo, ntabwo ari byiza. Tujye tugerageza gufasha umuntu mu mugongo. Nimba agize ikibazo tumwihanganishe. Ni ko umuntu nyamuntu cyangwa se umuntu ufite ubumuntu agomba kuba ameze, sibyo? Tumwihanganishe, tumuri hafi. Iki ni cyo gihe Muyango akeneye cyo kubabona, icyo gihe akeneye cyo kubona nyine urukundo. Nimba koko uri umufana we, nimba uri umufana we wa nyawe, iki ni cyo gihe ngo abone urukundo. Uhoze umwanditsi ko nakwandi ndagukunda, ariko ejo wagira ikibazo ugasanga n'urugo kuvuga, sibyo? Ntabwo ari byiza rero. Ni umubyeyi. Ikindi kandi numvise ngo bari kwitegura n'ubukwe. Ako satani ni umugome. Ako satani kuki yanga ubukwe we? Njye ni munyibye. Ubundi kuki satani yanga ubukwe? Ubundi kuki satani arwanya ibintu byiza? Ni ukubera iki? Abantu bari bifitiye ubukwe, bari kwitegurira igikwe, bavuga bati none reka tubigire official bive mu magambo. Rero nabo babandi bahoze bavuga ngo Muyango ni biki, bivugiye kuba official. Ariko ndebera satani, kuko satani ni umugome. Ndakwanga n'umutima wanjye wose. Gusa reka tubifurize ishya n'inyigo si kuzimya ibyiza. Reka twifurize ikimenye kumererwa neza. Ikindi kandi njye ndasaba abafana ba Muyango, abafana ba Kimenyi, sibyo? N'abakunzi even n'inshuti ze, sibyo? Ikindi nabonye disi abakinnyi bagenzi be bamusuye. Nabonye uwo bita Sugira Ernest, nawe ngo ni umuzamu wa Kihari w'Amavubi. Ndanasigaye uzi ibintu by'imipira we. Ubwo urumva ibintu bigeze aharyoshye, sibyo? Ni ukuri ni ikintu cyiza.
abahanzi bagiye bamupostinga, abakinnyi b'umupira bagenzi be. Ni ibintu uri kubona ko abantu bamwe bari kumwereka urukundo, ariko nanone ba bandi batifuriza abantu icyiza nabo ntago bari kubura, bavuga bati kimenye se noneho ubu arabahati. Abandi ngo Muyango ngo kari akazi ngo ntago kakukwiriye ngo kwirirwa kubyina mu tubari. Se nakahe kazi keza mugiye ndashaka abantu turi kwiganirira, ni munyibwirire akazi keza ubundi kaba kameze gute? Kazi ko muri ofisi niko njya numva bavuga, nyine njye nimumbwire akazi keza ubundi kaba ari akahe, kugira ngo umuntu muvuge ngo uriya muntu sha afite akazi keza, uriya muntu akora akazi keza, aba afite akahe kazi? Ese njye nkeka ko akazi keza ari akazi kakwinjiriza amafaranga, kuri njyewe niko mbyumva, ariko se kuri wowe akazi keza ni akahe? Nabonye comment ngo Muyango nk'umuntu w'umugore, nk'umuntu ufite urugo, nk'umuntu ufite abana, ntabwo wagakwiriye guhora urara mu tubari ubyina ucejereza abagabo, ngo uzakuramo ngo amagini, ngo uzakuramo ngo ibiki, ngo bazagushuka. Nari ntoko urumva ngo bazagushuka, ngo bazagira gute, ngo mbese ngo abagabo ngo uzashiduka ngo watangiye guca inyuma kimenye? Ibaze commentaire nk'iyo ngiyo, urumva atari ikibazo? Gusa icyo nkundira abantu ni uko nyine nawe hahita haza abandi basubiza bati ibyo birakureba wowe, ninde wakugize umuvugizi w'Abanyarwanda? Ninde mu by'ukuri? Tujye tugerageza tube, iyi si ntabwo itworoheye, ubwabyo n'imibereho ntabwo yoroheye abantu. Mwarangiza mukagerekaho ibitekerezo biri negative, especially umuntu ageze mu kintu cy'ikibazo mu ngorane ngo Muyango ngo agiye gusubira iwabo. Sinzi uwo nigeze kumva avuga ngo ahubwo ngo itangiye processing ngo zo gushaka kwimuka, we ibazisha yatangiye process zo kwimuka asubira iwabo ngo kandi ngo yarahavuye ngo n'ibiki n'ibiki? Mu by'ukuri koko urabizi neza wo kuvuga ibyo ngibyo? Twagakwiriye gufata umuntu muri kino gihe harimo kuba umugabo we yavunitse, nishango yavunitse ngo mu Burundi, ntabwo twagakwiriye kumufata kumufatirana n'ibibazo, ahubwo twagakwiye kumuba hafi. Abantu rero njyewe murambabaza. Ngaye ngo rero reka njyewe ni icyo nashaka kuvuga, reka dusoze twifuriza Muyango gukomera, akomeze abe umugore ushikamye, ibigeragezo biza bihetse ibisubizo. Uyu munsi ushobora kubona bimeze gutya, nabonye no kuri IG ya postinze ashyiraho ya ndirimbo ya King James nanuza na Junior Med System ngo nkomeza mwami ngo nanjye ndi umwana w'umuntu. Njye nahise mwumva cyane, ndamwumva nk'umuntu w'umudamu, ndamwumva nk'umuntu ufite urugo. Nyine ni ibihe bigoye, ni ibihe bitamworoheye, ni ibihe bitoroheye umuryango we, ni ibihe bitoroheye famiye. Urumva ngo nkomeza nawe n'umwana, urumva nyine hari ibintu bikubaho ukumva birakurenze, ukumva birenze ubwenge bwawe. Muyango rero nakomeza ashikame, amagambo azaba menshi, bazamuvuga, bazavuga ibibi, bazavuga ibyiza, ariko we niba uzi we n'umukunzi we intego afite, niba uzi we n'umukunzi we uko bimeze, komeza ukunde umukunzi wawe, umukunde mu bibi, umukunde no mu byiza. Kandi iki gihe ugezemo, iki gihe umugabo wawe umeze kuriya rimwe mu bitaro arwaye, trust me, ntagiye kukubonera. Nicyo gihe agukeneye cyane kurenza igihe cyose mwabanye. Iki gihe rero nukitwaramo neza akakivamo neza, ndakubwiza ukuri azahora abyibuka kandi azahora gushima, kandi iki kintu ntazigera na rimwe akibagirwa mu buzima bwe. Icyo kintu azagitekereza akavuga ati uriya mugore ubundi ntakunze, uyu mugore nakunda nde? N'undi wese nabwira uri mu bihe bitamworoheye yihangane, ntabwo ariko bizahora. Uyu munsi warwarekeje uba wakize kubera Imana, ukomeze usenge, ukomere, wirinde amagambo atari meza, wirinde no kuyumva, ubundi
zare yese zakorera ibikomeye. Ngayo nkoreka mbashimire mwe mwese mwadukurikiye. Imana ibamugisha, ndabakunda. Tuzasubira gutaha.